reka dusame mu izina rya Yesu uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu kishobora byose haleluya amen ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu kishobora byose Yesu ashimwe cyane tujye kuganira ku magambo umutwe uvuga ngo imbaraga tuvana mu rwihisho rw'isumba byose Yesu ashimwe cyane amen imbaraga zituruka mu rwihisho rw'isumba byose Yesu ashimwe amen izo nimbaraga nimbaraga zikomeye nimbaraga zitangaje nimbaraga zirenze uko umuntu abitekereza izo nimbaraga zirenze uko umuntu abyiyumvisha kandi izo mbaraga zibonwa n'umuntu wese ushaka cyangwa suje imbere y'Imana agatindana nayo haleluya amen Yesu ashimwe cyane amen izo mbaraga nimbaraga zidapfa kuboneka keretse kuri abo bazishaka ijambo ry'Imana dukomeje kwitsinsaho cyangwa se gukomeza kuvugaho ni ijambo rivuga ngo gutinda imbere y'Imana harimo ibanga rikomeye cyane haleluya gutinda imbere y'Imana harimo imbaraga zikomeye cyane uko gutinda imbere y'Imana ntabwo ni umwanya w'umwihariko wawe ugirana n'Imana ni umwanya utandukanye n'indi myanya yawe ufite ni umwanya utandukanye nuwo wibwira wowe ubwawe wakwiha cyangwa se wakwishakira ni umwanya w'umwihariko ugenera Imana ugenera umuntu wese ni umwanya buri muntu wese agena wo kwigomwa ibindi byose akajya imbere y'Imana yonyine Yesu ashimwe uwo mwanya rero ni umwanya ukurwamo imbaraga ndenga kamere tudashobora gusobanukirwa uyu munsi ngira ngo turebere mu ijambo ry'Imana turebe noneho izo mbaraga zituruka hehe zituruka aho ngaho ariko ni gute haleluya amen zaburi ya 34 umurongo wa 5 zaburi 34 umurongo wa 5 nashatse witeka aransubiza ankiza ubwoba nari mfite bwose gatandatu mbamba mu rebyeho bavirwa numucyo bamurebyeho bavirwa numucyo mu maso habo ni hazagira ifunwe iteka mu maso habo ni hazagira ipfunwe iteka haleluya amen Yesu ashimwe cyane amen bamurebyeho mu maso habo harahinduka haleluya amen bamurebyeho imitima yabo yuzura umucyo haleluya amen imbere y'Imana iyo tuhagiye tuhakura imbaraga zidasanzwe Yesu ashimwe amen haleluya amen imbere y'Imana iyo tugiyeyo duhakura imbaraga zidasanzwe izo mbaraga impamvu tuzihakura nuko Imana ubwayo ari isoko y'imbaraga Yesu ashimwe reka dusome nanone ibyakozwe n'intumwa ibice bitandatu murongo waho wa 15 yakozwe n'intumwa ibice bitandatu murongo wa 15 abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye babona mu maso ha Stefano hasa na ha malayika haleluya nga abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye babona mu maso ha Stefano hasa na ha malayika uyu munsi Stefano yari imbere y'urukiko barimo bagerageza kumucira urubanza bashakisha impamvu yose yatuma bamwica ariko Stefano ukuntu yari ameze n'uburyo yari yiteguye guhangana cyangwa se kwiregura imbere y'abanyarukiko haraho yaravuye haleluya hari ahantu yari amaze
igihe kirekire hari uburyo yarafitanye umubano w'umwihariko n'Imana nyamara agiye imbere y'urukiko ntabwo yagiye ari wenyine yagiye ashigikiwe na rya jambo rivuga ngo uhumure sinzagusiga kandi sinzaguhana imbere y'ibibazo byinshi barimo bamubaza imbere y'abantu bamurakariye imbere y'abamurega ibinyoma imbere y'abamurega ibiri byo nibitari byo imbere y'abantu bamwanga bamuhekenyera amenyo Stefano umutima we ukomeza kugira stability hallelujah tempaye hallelujah akomeza kugaragara ko kuri we nta gikuba cyacitse kuri we nta kibazo cyahindutse kuri we yarafite stability iri interne yarafite gutuza muri we kurenze uko umuntu wese yabafite hallelujah wakwibaza uramutse uri imbere y'urukiko abantu barimo bakurega ibinyoma bagutunga intoki baguhimbira amagambo atabaho haleluya haleluya umurongo wa 9 ngariko abantu bamwe bo mu sinagogi yitwa abaliberutino ni abanyakurene n'abanyalekizandiria n'abinyarikirikia ni abanyasiriya bahaguruka bajya impaka na Stefano Yesu ashimwe haleluya igihe bose bajyaga impaka nawe ariko bajyaga impaka nawe na muntu wabashaga kumutsinda ariko babonye bigenze bityo bamuhimbira inkuru zo kugira ngo bamwice Yesu ashimwe kurungo 12 ngo boshye abantu n'abakuru muranyumva boshye abantu n'abakuru nabanditsi baramusumira baramufata bamushyira abanyarukiko nuko bahugurutsa abagabo b'ibinyoma baravuga bati uyu muntu ntabwo asiba gutuka ahera n'amategeko kuko twumvise avuga ati Yesu w'i Nazareti azasenya aha hantu kandi azahindura imigenzo twahawe na Mose mu byukuri ntabwo ariko Stefano yari yigishije ariko aba bantu wumve nabantu bahimbye Yesu ashimwe haleluya nabantu bari boheje 12 boshya abantu n'abakuru n'abanditsi tekereza abantu gufata abantu bakabashyiramo ibintu bakababwira amagambo bari buvuge bakababwira ibinyoma bari butangaze imbere y'urukiko Haleluya. Ariko ibyo byose amagambo mabi bamuvugaga ibitutsi kumukwena kumuseka bituma ntago byigeze bihungabanya umutima we. Ngo umutima wakomeje kugira ituze n'amahoro y'imbere. Haleluya. Umutima wakomeje kugira ituze n'amahoro yuzuye. Kuburyo ibyo bigaragarira reka nkubwize ukuri buri muntu wese yahuye n'ikibazo kimuhungabanya guhungabana kwe bigaragarira mu maso he benshi bazinga iminya haleluya bamwe bagahekenya amenyo bandi ukabona mu maso yabo baravangiwe birabayobeye ariko Stefano murongo wa 15 ngabicaye mu rukiko nyuma y'ibyo byose abicaye mu rukiko bamutumbiye babona mu maso ha Stefano hasa na ha marayika ndagira ngo baze muri uyu mugoroba niki cyatuma mu maso hawe hasa na ha marayika igihe isi mumvuga isanzwe yakwikaragiyeho niki cyatuma mu maso hawe hamera nka ha marayika mu gihe isi ubona yakwanze burundu niki cyatuma mu maso hawe harabagirana hagasa na ha marayika imbere y'abanzi barimo bakubeshyera barimo bagutuka barimo bakurwanya ubona biteguye bamaramaje kukwica imbere y'abantu bagufitiye urwango rukabije cyane niki cyagutera gutuma mu maso hawe hamera nka ha marayika haleluya amaso hawe kumera nka ha marayika bivuga yuko amabuye urimo uterwa ntabwo arimo kugeraho spiritually uri mu mwuka urahishe haleluya umurongo wa mbere Zaburi ya 91 niyo twatangiriyeho irabitubwira neza Yesu ashimwe
Hallelujah. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Nguba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu kishobora byose. Uba mu rwihisho rw'isumba byose. Azahama mu gicucu kishobora byose. Hallelujah. Aho ngaho baba bona umubiri. Yes, I'm basko cyane. Baba bona umubiri ari ku mutima wawe. Uburi mu rwihisho haleluya ubuhishe umubiri umutima wawe ubuhishe umutima wawe uburi mu gicucu kandi kishobora byose haleluya uratekereza ari iki cyaguhangara uri imbere uri aho ngaho mu gicucu igicucu ni iki igicucu ni naha ntizuba ritagera ariko ntabwo ari uko izuba riba ridahari Yesu ashimwe n'ahantu izuba ritarimo rigera n'ahantu ubushyuhe no gutwika kw'izuba kudatwika nyamara atari uko nta zuba rihari ahubwo ari uko iryo zuba hari ikindi ririmo rikubitaho haleluya hanyuma ukihisha inyuma y'icyo kintu nibyo bisobanura ngo uri mu gicucu cy'ikintu runaka iyo uri mu gicucu cy'Imana bivuga ko Imana iragukingirije haleluya haleluya Imana iragukingirije igukingirije iyo myambi igukingirije izo ntambara igukingirije ibyo bibazo igukingirije ubukana ubushari ubugome ububi bw'urakari bw'abantu Imana ikubereye covering haleluya icyo cyonyine niryo banga rizatuma mu maso hawe harabagirana uri imbere y'abashaka kukugirira nabi mu maso hazarabagirana uri mu bihe bigoye nk'ibi nk'uko turi muri quarantine ariko nuvuga haleluya bumva umutima wuzuye ibyiringiro uzaba waburaye niba kubaza uvuga uti na mahoro muri Kristo haleluya naguza bwo uti biracitse ndapfuye nta gisubizo mbona oya kuko umutima wawe uhishe mu gicucu kishobora byose haleluya kuri wowe na mahoro masa Stefano ntabwo yarayobewe yuko biri busoze bari muteye amabuye yarabizi yarazi imigenzo n'umuheburayo yarabizi ariko bituma akomeza kugubwa neza arakomera haleluya Yesu ashimwe cyane. Wowe uratekereza ari iki? Uramutse ugezweho nibyo byageze kuri Stefano, utekereza ari gute wakwitwara? Ese koko maso hawe bahabonamo Kristo? Cyangwa babona isura ya ukuntu urebye bakavuga ati uyu twamuhamije? Ese muntu aramutse ashaka kubeshyera ijwi ryawe ryamera rite? Haleluya. Wavugiraga muri kabiri arazamuka kagera mu icyenda. Bene data ibihe turimo cyangwa si impamvu y'ibigeragezo impamvu y'ibigeragezo bitugeraho kandi Imana ikemera ko bitugeraho no kugira ngo ukwizera kwacu gushirwe ku munzani bigaragare by'ukuri yuko dufite Imana ishobora byose. Impamvu ba Kristo bakwiye kwitwara bitandukanye nuko abatari aba Kristo bitwara muri iki gihe cya corona nuko twebwe tugomba kugira attitude zitandukanye n'izabandi kuko twebwe dufite ibyiringiro. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe. Turatandukanye n'ukuri kandi turatandukanye. Dutandukanye nabo. Dutandukanye n'abariya bose. Yesu ashimwe. Amen. Kandi nubona uburyo umutima wawe umeze muri ibi bihe udafite itandukaniro nuko wumva abandi barimo batura n'ukuri wibaze agakiza kawe kameze gate ese koko ndahagaze. Amen. Ndatekereza ko ibihe turimo gucamo ni ibihe Imana iduhaye kugira ngo dutyazwe. Ni igihe nababwiye ngo ni igihe cyo gupracticing ibyo twize. Haleluya. Ni ibihe byo kwegera Imana kurusha uko twigeze tuyegera mu bindi bihe kurusha ibindi bihe byose. Ni ibihe duhawe byo kuzirikana gutekereza ku ijambo kurusha uko twigeze tubona umwanya wo kuritekerezaho. Ni ibihe tubonye by'umwihariko nta stress yindi. Ntabivuga ngo nirwa ku kazinga kazi kanjye nkorera kure abantu bose bari mu ngo. Ese mu ngo turimo turahabyaza uhe musaruro mu bwami bw'Imana. Ndexpectinga ko nyuma y'ibi bihe
twagombye kuva muri quarantaine imitima yacu ityaye. Haleluya. Haleluya. Ityaye kuko yatyajwe n'umwami Imana. Ityaye kuko yatyajwe n'umubano wacu n'Imana yacu. Stefano icyatumye yitwara kuriya mu maso ye harabagirana nka marayika ntabwo ari uko yabyishyizemo ako kanya. Oh haleluya. Stefano icyatumye maso ye harabagirana nuko yari yaragize umwanya wo kuba imbere y'Imana. Haleluya. Kuba imbere y'Imana byamuteye kurabagirana ageze imbere y'abantu. Glory. Haleluya. Kuba imbere y'Imana byaramucaginze. Yarameze nka telefone iri kuri charge. Irimo iracometse, irimo iruzuzwa. Yesu ashimwe. Iyo utinze imbere y'Imana, imbere y'abantu urarabagirana. Haleluya. Ariko iyo utindanye n'abantu, imbere y'abantu uba mubi cyane. Yesu ashimwe. Nta cyiza bakubonamo. Kuko abantu nta cyiza baguha. Abantu baguca intege. Amena. Abantu bakubwira za negative gusa. Abantu bakubwira ibitagenda neza. Iyo utinze mu isi, isi kwereka ko irimo irapfa nyine, irimo irasaza, irimo iranduranya. Iyo utinze mu mubiri, umubiri ukwereka kuzapfa, ukwereka ibintu ukeneye byihutirwa kuko urimo uratanguranwa n'iminsi yawo. Iyo utindanye n'abanyamubiri, uhinduka umunyamubiri. Utindanye n'isi, uhinduka nk'isi, uvuga nk'isi, ugenda nk'isi. Iyo utindanye n'abantu, uvuga nk'abantu, ukagenda nk'abantu, ugatekereza nk'abantu. Ariko iyo utindanye n'Imana, haleluya. Iyo ugiye kuvuga, uvuga nk'Imana. Iyo ugaragara, ubwiza bw'Imana bukugaragaraho. Iyo ujya gukora ibyo ukora, ukora ibiri mu mucyo gusa. Haleluya. Iba kugishije inama, inama utanga, utanga inama ijyanye naho watinze. Haleluya. Bene data, ndabifuriza kandi ndabashakira. N'icyifuzo n'iryo sengesho ryanjye nuko twese twakwiha ingamba. Sinzi igihe dusigaranye muri ibi bihe, ariko reka ibihe dufite tubikoreshe dutinda imbere y'Imana. Ibi bihe nibirangira, nidusohoka, haleluya, tukajya mu materaniro, tuzaba twese dushashagirana. Tuzaba tumurika. Tuzaba dufite ishusho itandukanye nuko twari tumeze mbere. Ariko ibyo bizashoboka buri wese mu buryo bw'umwihariko niyihe ingamba zo gutinda imbere y'Imana. Kurushaho gutinda kuri televiziyo, kurushaho gutinda uganira n'abantu, kurushaho gutinda kuri telefone ureba amakuru ya corona, kurushaho gutinda uchatinga uhererekanya utu video twa corona n'ibindi, kurusha uko watinda uryamye. Haleluya. Kurusha uko watinda uri mu turimo dutandukanye, tinda imbere y'Imana. Guma imbere y'Imana. Nugera imbere y'abantu, abantu niba gukenera gusaba service runaka, uzabumurika mu maso hazaba harabagirana nka marayika. Haleluya. Imana iduhana umugisha. Reka twifuze gusa n'Imana. Reka twifuze kugera ikirenge mu cya Stefano. Reka dutinde imbere y'umwami Imana yacu. Haleluya. Reka tugume mu rwihisho. Reka tukomeze twihishe mu isumba byose, maze igicucu cy'ishobora byose kizaturinda imirasire itwika y'izuba riri muri iyi si. Igicucu cy'Imana kizaturinda amagambo asesereza ababaza imitima. Igicucu cy'Imana nitugitinda mu kishobora byose kizaturinda kwandura. Haleluya. Ibi mbabwira ni ukuri guhamye kw'Imana, ni ukuri kw'ijambo, ni ukuri kuri mu mutima wanjye. Nidutindana n'Imana. Nidutindana n'Imana. Nidutindana n'umwami tuzatandukana.